kabarangwa yakunza urwagwa akunda ahantu guhera ariko without to focus about development you know ntabwo atekereza ahazaza ngo atekereze ngo development niza tuzakora iki bizagenda biti ahubwo atekereje uwo munsi ya uwo munsi nicyo kintu munenze tu ntabwo ya iyo bavuga ngo papa ngo ndamwanga even yene nuko kamera itagira hano kagurukanje harota ati waje ngo I hate you daddy kuri kintu ukaba yankubise ya yandi yitarukiriza niyo mpamvu ubwira ngo buryo buri muntu wese abafite uburwayi bwe mu mutwe buryo buri muntu wese afite gukomereka ko n'igikomereke niyo mpamvu rero ngiye we data ngiye mvuga kuri data nandika rest in peace umuntu afite ibikomere bye byo mu mutwe buri wese afite uburwayi bwe ubwawe ni ubuhe waba umunyapolitike waba umukinnyi wa football waba umuhanzi waba nkawe wowe muhere Jason nawe ufite uburwayi urwaye bw'ihungabana ryawe ishi byo kwiteza imbere mekaniko automobile kosri nawe muganije hamwe ngo kugira ngo nkurihire uzaza ni foto ndyamanye na mama wawe umutera inda yawe ngo kugira ngo kugira ngo ujyane ku ishuri uzame ifoto ndyamanye na mama wawe urumva atari uburwayi bwo mu mutwe se yaba ntukavuga ibintu by'amafoto birutisha inzoga iyo cyo cyose nyina icyo kiganza cyo wagitambukije yego ntabwo cyo urakibona narakuvisha ko kara yaravu bamwe ngo ari inzoga n'umugore ukunda iki ngo ntukagire inzoga n'amafuti man ubwo mvira ngo nyina yoroka inyamafuti uraza kandi wembe urutayisira oya ntabwo mubumvuze bibyo urutayisira bamo ndavu mvuze twatu nibita ngo twanoheri tuza kuri YouTube dushaka views ngo ndaje ndongora umugore atewe ese uki profit ya mukavuyo wavuze umugore mu general uzarongora utavuze wa pastor Theogene wavuze bagita baguhanyuko ukavuga ati nge nzarongora umugore wari yatumye uyu imana yanyeretse ugiye kurongora umugore wa meya w'umujyi wa Kigali bahita baguhanyuko ujye mageragere nibamenya bazamenyera nibagira ute bamenya se bate bariye umuntu na Yesu Kristo bamumenye bari bake nyuma baje kugenda bite aramukurikira abandi bajya kunywa ku nzoga yatubuye ko bari abashonje nanjye nimbikora sigaye nituma ari isazi zikizana bazahita baza umunsi nituma isazi zikizana bazaza umunsi wagize ute umunsi nagiye kwituma isazi zikizana nabo bazaza bazaza nk'amasazi Yes, reka nange mbasuza ndetse mbifurize gukomeza kuvuga neza aho mpa muri mudukurikiranye umunsi ku munsi ndetse mbibwira ngo turi mu kwezi gushyashya ndetse no kwezi nshaka kugira ngo mwese muzahabwemo umugisha ukwezi ushaka kugira ngo twese tuba dufite amafaranga nk'uko natwe tuba tuyashakanye nitwa Muhire Jason nige mukomeje kubana nawe mu biganiro bitandukanye bya buri munsi bayita Maisha Entertainment aho turi kumwe n'umuhungu wacu witwa Gakwege kuko jyumeze neza rwanyu baribona uzi ko duherukana udafite ajya bazita iki Jedrods ufite Jedrods wazanye n'inuza n'imvi n'imvi z'ubupapa z'ubukire mana ushaje ya kosri turi abasaza ese Gakwege ufite imyaka ingahe 38 Uba kakanye ufite imyaka 38. Ya 86. Ongana na makoni koshwa. makoni koshwa. Respect is our regent. Namwemera ariho nako tungana umusaza mukuru. Ari awe nka 63 ya 58. Abantu bari gukumbuye cyane. Murakoze cyane. Nese amakuru maze iminsi uri hehe biyifashe bite? Maze iminsi ni mu buzima bwite bwa buri munsi bwa muntu. Yego. Aho umuntu apatikana ashakisha icyamutunga. Umuryango abana dushakisha school fees ya nibyo tuba turemo ya nibyo ubwo niho amereye imvi naho ngaho siko papa tumera se
Netanjye avuga ngo abantu bari gukumbuye kandi dore ko ni ikiganiro abantu banibaza akavuga se uyu muhungu ushobora kubanga papa we avuga ko papa yagiye kwishingira akabari cyangwa se yagiye kugura urutoki asize zazanye Rutarama warabibonye ya nabibonye na commentaire nyinshi tunabibonye ya wabivuze iki urumva icyo mbivugaho ntabwo ari ikintu kirenze because kubera yuko burya abantu iyo bumvise ikiganiro batanga commentaire bikurikije nuko biyumva yego cyangwa batekereza ariko nabwo baba bamenye ngo uyu muntu atanze ikiganiro yatekerezaga iki cyo kintu kibazo dufite uyu munsi mu banyarwanda bumva ibiganiro bakurikira ibiganiro ariko bakumva topic bagashaka kuyivugaho batazi ngo iyi topic yatewe n'iki byagenze bite ya ese koko uyu munsi ushingira uvuga ko papa we yakubereye nawe yabaye ikibazo kuri wowe kubera ko atigeze agura inzu cyangwa ataguze ikibanza i Kigali ntabwo ibyo ntibitekerezaho wari umwana wabaye umukambwe yarakurumbiye ya wari umwana wabaye umukambwe ubundi umukambwe w'umupapa afite abana batatu yego ntabwo nakwibaza ngo ndacyabitekerezaho icyo abantu bavuga ibyo batanze muri comment kubera yuko biriya ntabwo ari ibitekerezo by'umutima ahubwo n'ibyavuye muri njye byavuye muri njye so iyo mvuze ngo data ngo n'ubu ndacyabikomeje yashinze akabari ntabwo ari akabari yaba akaba n'akabari mba n'umuseriveri ntabwo yashinze akabari ahubwo yakunze urwagwa akunda ahantu guhera ariko without to focus about development you know ntabwo atekereza ahazaza ngo atekereze ngo development niza tuzakora iki bizagenda bite ahubwo yatekereje uwo munsi ya uwo munsi nicyo kintu namunenze tu ntabwo iyo bavuga ngo papa ngo ndamwanga even yenda nuko kamera itagera hano kaguru kanjye hariho tati waje ivuga ngo I hate you daddy ndakwanga papa uyifiteho eya shakwasuri turaza oya ngiyi ahangaho kaguru kanjye ngiyi hanze I hate you daddy muri Afurika no mu birwa Madagascar ushyiraba byanditse tati waje wisibanganye no biga amateka y'abasi musive na kwate uganda wari ruda nanga mwana simanye tugenda ngo mbuze ngo ibibuzo byo nabifu ngo ibyo bibuzo byo ngo mbuze ngo abifu uraba bireke tugende mu maso kingo bade yagara ngo mbuze zako wari ruda wa wendi ngo laba simanye ngo which place nzinarega sanga eh naye nari yao wari imbarara simanye mbuze abishingo bade yagara ngo nyonyore ati niki zana tatuwaje ivuga yuko papa mwanga sinaniyunga nawe azi ntabwo mujye muvugana koko nta nubwo nafata umwanya wo gutakaza nshaka kwegera ni nk'uko wavuga ngo uko natekereza data ni nk'uko wavuga ngo nafashe ibishingo mbishyira mu mufuka bijyana indubo yego birangije nishyuza abakozi izi kopedi bya bishingo nabahaye birihe niko nakwibaza data uyu shingo ni papa wawe oya wombaje uko mbitekereza wowe kibazo ushaka gusota wowe ushaka gusota bro eh ushaka gusota hari amateka aba ari ku mutima atuma umuntu hari umukobwa njye mbona ku mbuga sinzi uko bamwita numva ngo bamwita uramukunda sangwa namukunda eh because araciriritse avuga ibintu biciriritse cyangwa ko nari n'inzoka kandi abahungu bakunda abakobwa b'inzobe b'inzobe basanga ngiye abanjye abambera proud ari igikara cyangwa ari umweru cyangwa ari nyamweru anatena neza niko simbi izina namureba mubona mu maso nzi ko afite herena mu zuru gusa yasuka umugore we cyangwa se sheri wabo yayipfumuje herena mu zuru hari ikibazo cyaba kirimo nta kibazo ahubwo ikibazo herena ku zuru ntabwo rihura n'inda n'akarimi gasohora ibyo uvuga wica umuryango nyarwanda nibyo yajya abwira abantu ngo njye n'uwakomeretse ngo impamvu ngo nyababyeyi ngo yarapanutse ngo byagenze bityo akavuga ibintu kubera afite ihungabana ryiwe ry'ibyo byamuhungabanyije ko nawe bavuga ko wahungabanye kose uyu wese afite ihungabana n'umusazi we impamvu yasaze ya niyo mpamvu Jack Simwanga even na namba ye ndayifite kuri telefone turaziranye ariko ntabwo nanakunda ibyo avuga kubera njyewe ngira abakobwa nkagira n'umudamu namungu urabyara ndamufite w'imfura kongera n'abakobwa babiri Shadia na Daniela ya bose n'aba Mayanjas bose n'abaki aba Mayanjas Mayanja family
bitwa mama yanje ya kosri niyo mpamvu ibyo twakomezaga buri muntu wese yavuga ikintu afite cyamukomerekeje uwo Jack rero nari nkumujeho muri story yanje nuko avuga ibintu by'ubushize bw'isoni ariko kubera afite impamvu yakomeretse nange iyo mvuga ku babyeyi baba papa uyu munsi niba ntwaye imodoka ntabwo wajya ko rifuti ufite imvi mu rifuti ntabwo naba ntabwo utabe rifuti ubwo nta rifuti ababyeyi baba mama respect ese Jack ubwo ntabwo ameze ko ari icyuki oya iby'icyuki byo byo bujya buri icyuki wa buri ngo bahereza abakobwa rifuti kabagabo bose baheza abakobwa no ngiye sinjya nta urumva rifuti ntabwo mvuce kenisi avuga umuntu bituniyeho ahaye rifuti umukobwa aba ngo ngo baryamanye bahuriye rugende yego rero burya iyo ushobora kuvuga ngo inkubisi ya yandi bavuga y'umwanda irayitarukiriza igihe ukora ikintu ukaba yankubisi ya yandi yitarukiriza niyo mpamvu ubwira ngo burya buri muntu wese aba afite uburwayi bwe mu mutwe burya buri muntu wese afite gukomereka ko n'igikomere cye niyo mpamvu rero ngewe data ngiye mvuga kuri data nandika rest in peace umuntu afite ibikomere bye byo mu mutwe buri wese afite uburwayi bwe ubwawe ni ubuhe waba umunyapolitike waba umukinnyi wa football waba umuhanzi waba nkawe wowe muhire jason nawe ufite uburwayi urwaye bw'ihungabana ryawe ubwo ubwawe ni ubuhe rero bwanjye nuko nahungabanyijwe na data wambyaye atari kuri standard yo kumbyara akagura urutoki si n'ibyo hari n'ibindi byinshi bro n'ibihe nasize hanze basi mbabarira umbwire koko ni ibihe ibyo bintu byambabaje se yego ngewe data byabaye ngombwa ko mpagarika amashuri yego mpagaritse amashuri njya kumwaka ubufasha bundi bwo kunyangusha njye kwiga imyuga ngiro harimo perime gushaka perime mekaniks n'ibindi byinshi byo kwiteza imbere mekaniko otomobile kosri nawe mbuganije hamwe ngo kugira ngo nkurihire uzaza n'ifoto ndyamanye na mama wawe umutera inda yawe kugira ngo ujyane ku ishuri uzame ifoto ndyamanye na mama wawe urumva atari uburwayi bwo mu mutwe se niyo mpamvu ntabwo abantu bose bafite imvi bari seribro niyo mpamvu uzasanga mvuga ngo z'ubukene z'ubukene nk'izi za gakwiye gisozi ubona se niyo mpamvu uvuga ngo buri muntu wese afite uburwayi bwe ntuzumve jacking umubureminge cyangwa se umwange aho umwegera umuganirize ntuzumve gakwege ngo afite uburwayi ubu ngo yanga abasaza bafite imvi ariko ntabwo nanga abasaza bose bafite imvi ntabwo nakwanga pasiteri Rutayisire ntabwo nakwanga egiserense ntabwo nakwanga Gitwaza avura imitima y'abarwaye ntabwo nakwanga kosirirata muzempyisi yazira resite ini pisi ya resite ini pisi ariko ibyo yavugaga byari kuri sitandadi y'abapapa bafite imvi bafite ireme ry'abapapa bafite imvi ya kosri ariko utazambwira ngo umuntu ngo umuntu yikoreye ibishingwe ngo ajye kwa mayide ngo ni umusaza arakuganiriza ngo ameze nka ngo reka nkuhanure itonde uri umwe wakora muri kopedi muri gasasiro uratwara imifuka y'ibishingwe ufite imvi duhure mu muhanda ngo ufite disipurine ipfuye ngo reka nkuhanure mwana urampanura gute utarihanuwe uri kwikora imifuka y'ibishingwe ibyo ni ibiki waza undi ngo kumanura wamanura ibiki imana which kind of person ya that's why I explain ya wowe ni njye wowe ushaka kumbwira ibyo uri wowe ngo itware gutyo uzabaho neza ahazaza wowe uri mu bishingwe wowe utidoda urukweto ugicuza ingingo z'ibisheke uri umusaza ufite imvi itaratu kabiri wari uri uri igiki wampereza amayeri yaho yo kubaho utarabayeho icyara wiga sikayi tu risipegiti ndamwemerera mujama uriya mwandiko icyara wiga wari uwanjye ubundi mu mutima nuko urabona amana twe tubura ubushobozi ntabwo mvuze ngo wari uwanjye yawe wunyine kuko ntabwo twajyanye ibirenze ahubwo mu myumvire nk'uko ejo bundi hari ikintu numvise ku muhanzi bita numva umuvugizi wa ribu murangira atsiye aravuga ku muhanzi bita ishikevini yewe uwo murara ntabwo njya mumenya ngewe numva gutyo bamuvuga yego numva ngo bafite gengo ni agakundi bafite agakundi weee ngo ni umuhatari ngo arapa cyane ese si umuraperi mwiza ararashya ntabwo arapa arapa iki se afite uwo mutwe wa gisirikare se watuma akora agakundi nimba umva nimba mufashe amawidi mukitamo nimba mwajya mukesikoka mukiba ibiyoga nimba mwajya mu busitupudu bwanyu mugashaka kuyobya abanyarwanda muvuga ubusa mukifata ngo twakoze gengo wowe uzarapa butaje ipoli bro
wowe uzarapa uta fireman uyu munsi wagiye wigire za kabuga gatuza kiyongora kibyarira abantu warangiye ukaza uvuga ubusa ngo ngiye ngo ndi Ash Kevin ngo nakoze gengo what the fucking uravuga gengo uramubwira ndibyo abanyarwanda dufite ibyatubabaje uyu munsi abanyarwanda bashaka icyo kurya uyu munsi umunyarwanda ufite umwana ashaka school fees y'umwana uyu munsi umunyarwanda wese afite kariya yiwe agomba kumekinga shuwa ko yabikoze neza ariko bivuga ngo ko waririmbye wagize views 2020 ngo ugiye gukora gengo wo numutwe w'iterabwoba ngo ugiye gukora gengo yambura ngo abajama ngo bazagenda bibi inzoga baze mu sharing abaye uwo muziki w'ubugoryi nge sinawukora ahubwo we yakica aba ngo kwizina ryanjye ryamamaye nka ishi wese kuba tubeshye ko ugiye kuzakona kamiliyoni wigeze umukora kamiliyoni se n'icyo abakobwa banjye se bitwa mayanja kamiliyoni siturana ku buri se umukobwa wanjye inde mayanja no se kamiliyoni yitwa Joseph Mayanja yego umukobwa nyina yitwa yewe ntabwo namwita my love nizere ko atitwa nayo mayanja oya ntabwo yitwa mayanja ntabwo ari mayanjas gusa arongoye mu mayanjas ariko nibyo nakubwiraga ntari ntava kwa kantu hari ukuntu inkubisi ya yandi yitarukiriza ugasanga waruri muri cya gihe cyo kuzagirira umuryango wa kamaro imana yaguhaye impano ukayitesha agaciro ese niyo uri ishi urarenze pe respect urarenze gende ko kuri wowe sibyo yego ukajya hariya ngo nakoze gengo gengo se niyo gufata abantu mu muhanda ukajya kubafasha ukabagurira ibiryo ufite agatsiko gengo wakoze gengo yo kujya gufasha abakecuru bashigazwe inyuma na bacitse ku muryango wa jenoside badafite ubufasha gengo se yagiye gufata abantu barwaye uburwayi bwo kutabona ukabafashwa bagurira insimbura utwadukoni gengo yo kunywa no gukora house party party niko babyita ngo house party ngese nanabize ibintu bya party party warangiza ukajya kujisha abanyarwanda ngo uri gukora ibintu byiza ukivanga mu bantu kandi deja wabaye iki dispired vuga ngo expired simanye wowe bisobanuye uko ubishaka wowe wabyumvise nundi uzabyumva azabireke azabaza umutima we nama kuki iriya ngagi y'umujyi bushari itagira gengo nonese ishi arushaka bushari kurapa bro bitubwire rero ishi ni umuhanga bushari ni umuhanga fireman ni umuhanga riderman ni umuhanga hari undi murwayi mu mutwe bita negije ko yasaze ko nabonye bavuga ngo yarasaze si ugusara ibikoresho bro bakubafata umva kenisi yaravuze ngo uyu muziki ntabwo wagutunga udakora yego kandi ko bimeze kandi yari umuririmbyi kuririmba buri muntu wese ku isi yaririmba ahubwo wowe wabuze akazi ukora kandi warabuze imyugangiro warabuze discipline warabuze byose waraburanye mu mashini mu mudiho wigira ikigenge ukanywa umuraperi ukanywa dawa urumogi ukakwica ukajya iwawa wagaruka ukaza ufatira agahezo Riderman bro cool down ntabwo Riderman yagushoraho bifu kuko wureshya n'amatapi ya Riderman y'inkweto uriya ni akamayibo aza kuvuga ikiganiro imitsi yareze bro atariye ari kuvuga Riderman mani papa w'abana papa w'abana ugenda mu modoka ire kuri kamera inde Riderman Riderman ntabwo ari wa muntu ugenda bwabwe kuko iyo ukora ufite igishoro navuga bwe uravuga ngo nagaraka bw'akamoka simvuze akapwa n'utwo tubwaho turi twiyumve nimba tunamoka simbirimo kujya sindi umusitari nakubwiye ngo kuri YouTube channel nunyita you are stupid nzishima mu gihe ndi mu Rwanda rwa Kagame bro ko ntacyo wankora kikanagukomerekeje kandi byose nabikora ngenge ya discipline narigishijwe nabaye mu muryango ariko iyo numvise umuntu atandukira akaza ngo ngiye we ngo Riderman yashoyeho bifu umuntu ashobora bifu ku muntu utariho umurwayi wo mu mutwe umuntu w'umwana kukurimba akajya kwiyoroya ntiyumvise ngo ngo yasiga ahingana kandi ururango bamubeshye ngo gufatanya ngo bufatanye wowe washora mu musazi ni ikibazo vugisha uko nimba uri umuhanzi ukagura akadinamo kadodo inkweto kagira inkweto ukagenda ugakora imyuga yo kwiteza imbere
ukaba umushoferi nkato twese waje kujya muri kevises ukishyuza amatike yo guparika imodoka cyangwa ukajya no mu ngandi masoro kakazi ukaba manpower nyuma waje uhembwa agashara agashara kaba kapfuye cyangwa se wabaye n'ikimama ukorera kwaje uko wagikoreye kigagutamo kajya studio bro taje kwandura wige harango wanduranye kuri Riderman si it's your type bro it's not your type ntabwo ari type yawe wowe na Riderman nimba umuntu ajya metere ebyiri wowe ufite santimetere ebyiri kuri Riderman angana n'iki amapapi y'inkweto njye uyu munsi negije ndabirahiriye do nimba na azananyumva ikiganiro simbizi nimba gukurikira azabyumva nata nabyumva azabireke kuko ntabwo namukenera uriye it's useless for us useless for us there is nothing I have to use it for us is useless for us ahundi mvugiye kuri nje yara desauvé yaretse umuziki agira ubwoba arihisha agiwawa arakwepa atinya kujya muri bato nk'abandi basaza bagoragoje nka ba Kalifani bari kumwe na Fireman we Fireman ariko yaraje arazima akora ibimureba bita muri bareba hasi n'ubukwe none se suko yaje agaceceka ntaje kwanduranya ku bantu ubu si yatajya gushyanze Riderman ngo yanjweho bifu akajya aragasara ntabwo yari kujya kajya Riderman wanyishyura akaririmbo kwa Element Riderman amafaranga ngo arayarye ngo yakoresha ubugo ngo umugore ngo yararwaye wande umugore wande wa Fireman oya ndavuga oya Fireman ntacyo muvugaho ngiye nkunda discipline ye nkunda kuba nubaha ameze nk'umukuru we bita Diouf twarabanye mu nzu aramubeshya ngo bazamuhereza ngo coach Gaeri wiwe nyine nawe yandi bari n'umumiliyoneri buri muntu wese abashaka views nka bya bindi bya Padre Thomas wowe ushaka kuyobora u Rwanda ni views sibyo kore kumwe na Bruce Melody urabakizwa n'iki oya Melody zizuzwa ari we muntu nkunda wa mbere mu Rwanda ehe na coach Gaeri rero namukuru ko ari kumwe na Melody ariko nibivuze ngo azaza beshya abantu akubite cya prank hariya twese dufata amabyitu yitwa umugati bro iki amabyitu yitwa umugati nuse naza akabeshya umuntu ngo njyewe ngo ndaje ngo abana ba Jay Polly bakubise 2M hagashira amezi atanu turabona ni TV yabo ngo naje gushyikiriza bya bikorwa b'abana ba Jay Polly ibyo ni imwe babeshya abantu mu gitaramo cyo kwanuza kwa ntabwo nari mare njye sindi nyogo ye ngo bari mu bitaramo nk'abantu bafite amafaranga babeshya abantu ngo bazabaheza amafaranga nubwo ariko ngo banze kuyatanga si bari kuyatanga kuko nayo ntayo bafite ayo kujugunya yesu ubwo Roki ntayo afite wowe Roki se waragira gute njye Roki namwe akaririmbo kanjye bro njye nifite umupeti wanjye biganye aho bigaga si mazi bita ngiye no kutubeshya oya ako se manda kubeshya ubundi wowe uranze ngiye komeye guhura mwe ngiye nkwereka ko rokira amafaranga afite kandi yaratanze afite yayandi amurwanaho akivugya ya magambo ye ko nta gikwa zakora kwibutazazana ngo umuntu uvuga ngo mutazazana ngo mutazarutisha amafuti inzoga akaba ngo abagore na amafuti kuruta inzoga ngo vuze ngo na nyina na amafuti utazarutisha yabe ntukavuga ibintu by'amafuti birutisha inzoga iyo cyo cyose nyina icyo kigano cyo wagitambukije yego ntabwo cyo urakibona narakuvisha ko kara yaravu bamwe ngo ari inzoga n'umugore ukunda iki ngo nukagira inzoga n'amafuti mana ubwo mvira ngo nyina yoko inyama amafuti kuko yavuze ko abagore n'inzoga abagore amafuti roki inzoga atari amafuti ibaze iyo mitekerereze y'umuntu uvuga ngo nzatanga miliyoni akita abagore ngo ni amafuti umuntu usobanura filime se guverinoma filime se nyine bikiri mu kwa gisigaye wese ni Sultani Makenga iki ni igikijo ngo cyo filime ni umuntu uzi cyongereza uzi kuki cyamaze ubuse se gikora Fred ntabwo akize kana ushaka kwiyenza ngiye narakubonye yengeje kuri inde se nde mvuzeho ko ndi gutanga wowe ndi gutanga icyo cyongereza avuga yo wakivuga icyo ngiye nagikoresha iki ntazi kugikoresha nimba se cyongereza kuki atakwigisha muri campus Butare akajya gusobanura filime ese n'umwari muri iya naya nda ari ana matakira ngo inaya nda nuko nawe yuri gutwiza kano kantu uri gufata aka interview abaraya nda kugira ngo urebe ko abantu bagukurikira ubone ka views kandi bizagukora ibi ni binkoraho nzajya kwita ubutabera na komerekeza zanjye mu butabera ni mpamvu wazanye ibyo bintu byose mvuga ni bintu mfite effect nimba uvuze ngo ntuzavuga inzoga ngo kigere n'ibintu by'amafuti bakubaje ibintu bibiri ukora umusinzi rero no kandi njye inzoga ntashobora kugira n'umugore nzi uburyohe bw'umugore ari inzoga n'umugore ukunda iki akomeye umugore uko niwe wambyaye nawe uri muri ibibazo nari narakaye nkaseka ni ugushimisha kwesiri ubwo uri umusambanyi rero si ni umusambanyi rero njye nkunda iby'imana yaremye nkunda ubwatsi butoshye nkunda abagore njye nkunda iby'imana yaremye si uriya mujama wabuze indangagaciro y'ubunyarwanda ujyana ngo ntuzagenze inzoga n'ibintu by'amafuti umugore ni ikintu cy'amafuti
uzi umugore ahantu tugejeje uyu munsi izi bikorwa reme uzi ibikorwa mu Rwanda bimeze kubakwa n'ibitsina gore n'igitsina gore yarangiye akajya hariya akijya kasamutwe ngo mane ngo agafata bwa dika akubita amatwi agasokoza imisatsi ngo yatwitse nagure kwa rubangura ahasenya ashyiye parikingi hasi ujye uca muri shiko shyiye muri parikingi nzava atoroke respect hambya ari utugambo gusa ukijya mu modoka iriho purake y'inkongoma ushaka gufata umuntu wavuye mu gasi cyata akajya kwikora yaramaze yakodesha ntabwo nanjye sito nakubwiye ngiye nakoze ni mu butatu bise ntibamaze nanjye mfite umuryango ntunze nanarihira amashuri yamaze ngiye banza nkubwire ngiye yaramwe ufite ihungabana ngiye ntabwo oya mpungabanywa n'abantu bavuga ubusa si nkunda ubusa niyo mama umusaza Rutayisire Pastor Bishop iyo avuze ijambo kuri YouTube ndi mu bantu batatu bari kuri cya bwa mbere umugabo wita Gashimu ku ijambo ryahindura ubuzima ndi kuri cya ndi uwa mbere none ko abapasiteri hajemo abanyabinyoma basigaye n'abayomba se cyangwa bari abantu njye numva ngo batwiye ngo bageze akanyara bagakorera abagore b'ishitani nibyo mbaza mu ntama bamwe intama hakaba n'umukumbi w'ihene refu tandi rayiti ntabwo izabura refu tandi wati andi rayiti hagomba kuba hano abapasiteri b'ibigo by'ibinyoma nk'abo ntavuze sinshaka kugira uwo niteranya nawe hakaba n'abanyakuri basengera ukuri no mu mwuka niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umunsi nzaza ku munsi w'amateka intama ibumoso nako ihene ibumoso intama iburyo ubwo intama n'indi hene ninde ni ba bandi bakora ibyo twizeye kandi byemewe ayo ni bo ntama abandi badakora ibyemewe bavuga ngo ibi n'ibi bwabwebwebwe ngo turaje dufate u Rwanda kuri YouTube na views nta mbunda ntaki abo ni bo hene haseka umva kakwe wazibereye pasiteri kuri umva ibintu washobora kubwiriza nabirangije mu cyiciro cya kabiri ka Texas wagize ute narangiye mfite icyiciro cya mbere cya kabiri utaha mu kindi kiganiro nzakuzana diporome zanjye z'ubupasiteri ubu abapasiteri abantu bakakumva wowe ntagusengera n'amavuta akazamuka kwa jina na babo na mwana na rolo oya pasiteri ni iki pasiteri ni iki ni umubwiriza butumwa ni ukumenya kwemeza no guhakana nicyo bita pasiteri iyo uzi kwemeza imana neza abayihakanaga ukamenya no guhakanya imana abayemezaga uri bishopu muri teoroji teoroji ya ongera ugasona ako kantu neza abantu bakumve ako kantu kugira ngo ube umuteoroji nyawe bisaba kuba uzi guhakanya imana neza mu gihe basanze abantu bayisingiza guhakanya iki guhakana imana no mu gihe usanze abantu bayihakana ukaba uzi kubemeza imana 100% none bariya abapasiteri barayihakana cyangwa barayemeza nta na hamwe bari n'ibibura mu ryo oya ntabwo mubu mvuze nk'ibyo Rutayisire abamo ndavuga mvuze twa tundi bita ngo twa noheli tuza kuri YouTube dushaka viyuzi ngo nanjye ndongore umugore atewe ese nicyo porofite mu kavuyo wavuze umugore w'umujenerali uzarongora utavuze uwa pasiteri Theogene wavuze bagahita baguha nyoko ukavuga ati ngiye nzarongora umugore wa leta uyu n'uyu imana yanyeretse ngo ugiye kurongora umugore wa meya w'umujyi wa kigali bahita baguha nyoko ujye umageragere ariko wajya hari ugaporofite mu kavuyo ko umubyeyi n'umupfakazi urimo urakora mu nkovuga mutobanga ukajya ukavuga ubugoryi hari n'abapasiteri bajyamo bitayemo bamwe bazarongora hariya kuru se yamubaje ngo ubu ni muzima noheli ni muzima ngaho ngewe suri hano tumira noheli nahuze uzaduhuze azanyereka igipapuro cyanditseho ko yize teoroji kimwe basi roko noti intanashono roko noti roko azanyereke roko note international roko certificate yeee azanyereke roko ko yahawe icyangombwa na adepe kwirwa abantu bose bazanye agaturufu ngo nabaye mayibobo ese mayibobo ni yesu kirisitu umwamwawe ikije cyose cyabuze icyo kijya kuri yutubi ngo nabaye mayibobo waramaze amu mayibobo waramaze amu mayibobo kuba se mayibobo wamubaye bivuze ko kuba wamareba mayibobo ugiye guhabwa jifuti yo kurongora umugore wa Theogene kuba wari mayibobo kuba yaramusize ushaka gukina none imana yatumye Theogene yitaba imana kugira ngo urongore atange ibisubizo by'inzozi zawe kuba wari mayibobo kandi yarabonye ko umugore wa Theogene ngo atakiri revo ye ngo ahita afata hariya kuru arwaye mu mutwe noneho ahubwo akeneye abantu bamuganiriza ni umurwayi wo mu mutwe ni wa muntu urota ibintu urana oya ushaka kumuhereza icyemezo se wumva utanga icyemezo ngeze namuhereza icyemezo ndamuzi namumenye uriya uriya araciriritse kuri njye sinamumenye ni urwego rutoya ni urwego rw'abarwayi bo mu mutwe ni urwego bakeneye kujya muri karayesi
agasanga basece kuba babasazi nimba mbivuze nkuhungabanyije nkuhungabanya abandi njyana kuri ribu mpamagare 0 7 8 7 9 6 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
Icyo cyo tukiviho. Kuko nabirakarira muhamubwira nabi. Kuko nimba washatse gufata umuntu utaramara amezi atandatu agize ikibazo. Imana ngo yakwereka cyangwa ugatitira ukavuga ubwoko bwa za benzi na za hambogeni ukavuga ngo bemo ngo Volkswagen kujugumira kano kanya sikoze babigenza ngo rata passere de brore akavuga Volkswagen akavuga bice wese akavuga eh ngo giye mu mavuta ayo mavuta aba diamond abarimo ribi igomba kuyakurikirana ayo mavuta aba diamond abarimo gusebya abantu kubakora muri gahunda zabo bibereyemo ngo abantu ngo mweretswa abantu wavuze imishinga yawe ufite ukavuga ibibazo byawe yende ufite nimba umutindo ushaka ko wabona akantu ho kurya abantu bakakungana bakuteranyiriza nuwashyiraho kibiri imana wajya wize usarira ku bantu ngo ugire umusazi kandi utangiye kujya usara ngenda bibona muze nanjye ndasaze ko ushakira certificate ko ndi guhindura abasazi babe bazima uje ngire umusazi uya umva ukuri kose okay tugiye kumbaza kandi kantu tugiye aba niti yigusubiza muri Uganda utangiye kujya usarira ina ibyo ngiye tubishyire ku ruhande ibyo ni utabishyira mu mufuka w'ibishingwe komeza ibindi ko nta mwanya wabona wo guta umwanya kuri abo ngabo ufashe Bruce Melody ukubise hasi ufashe The Ben ukubita hasi Melody mu kubita hasi nabi njye nakubwiye ko iyo ndi hano ibitekerezo mba mvuga niyo mpamvu ari ubutabera ari n'abanyumva iyo ngiye kuvuga ikiganiro ngo ibi ni ibintu biri mu mutima wanjye wo nkomeretsa mbabarire ushaka gusohora wonomeretsa mbabarire usohoreye hano ibi ntabwo usohoreye aha bisohoreye kuri abo urabyumva byasohoreye kuri abo usohoreye aha oya si ahantu agasehe nanjye ugatamo wese ngaho mbwira kandi twigendere nawo usohoreye kuri abo bantu bazagenda babyumva umunsi bicaye mu gipangu usohoye byo ni ibiki yasohoye nabahwituraga ubasohoreyeho umva aho njye na Rock ndamwishyuza mana Rock ndamwishyuza wari inshuti ya Dumba Dumba se mbese Dumba afite ikintu kibazo njye yagwa ndi wamujya musoma misa avuga ngo niba ari ibiki watema cyangwa ibiki njye yagwa uzazana uruhara kandi ngende se njye ndi kubibona ntuzanzana niba mbona ni kugenda ashiraho aya ngaya aya masasa ava hano kure mana hari umuntu ugeze kuyavuga ariko ntabwo ari ngombwa umuvugire aha ngaha kandi gakwagiye ufite ikibazo kiheze ntiko ufata abantu b'ibirangirire bakomeye mu Rwanda ugashaka kubatesha agaciro abarwaye mu mutwe wari ibirangirire gute se umwe muri bo seritifika se bafite ngo zihe njyewe nawe ngo ndacishije Rock njyewe namuhaye indirimbo yanjye ngo yakine ya mbere bita turi bamwe kuri filime muha amafaranga ahura n'akajambo itaha ayo mafaranga byayo 20 mani ndangije nkora indirimbo itakicunda nakoreye kwa Traxime ya muri Touch Record none nanjye urumva iyo ndirimbo yarayishyize ku gifilime cy'abakobwa iyo gifilime sinzi ukuntu bakiyita arangije ndavuga ati noneho amajama ndabona yantwikiye abantu batangiye kumbona reka mukome kandi kantu nabinkoreye neza bamwumvise umujama wanjye bita Rock Piganye bita Papiano ubu yagiye muri Kenya bamukubise ibice nawe ati noneho mani uriya mujama mwariganye indirimbo ya mbere yayimuhaye none fata buno buveni ubu numero 20k umunshirire mvuge na kano karimba buta kicuno kangu bitire ku kamuvi kagezweho yego man umuja mari udufaranga twagiye mu 20 ubabayesha man nena tuvanye mukurara hanze ariko yavuga ngo yatanze miliyoni hanyukanyisha 20 yanje man wagiye kugiye wa danje man ubwo mugamba atanga miliyoni kwa ruza kwa Jay Polly wa wayo yaba nziza agafata akagura plaque y'inyarwanda agashaka cyacu duhugu kuki duri mukuru cyane wese 20 wabyitaye byawe nacyo nafata imodoka y'igira inyarwanda cyo plaque y'inyarwanda ni duhura kuri boho kimuhuru afite rava rava yiho kimodoka kimeze nka niwe afite kimenye gitagisese kizikara yese wara yifite wakuri kurimo kumwe yiraciritse sinanayigura aho kugira ngo ufite imana ngo mpamuze n'inzu mu cyahafi nayiwe ati manzu arihe nk'inkodesha reka mu cyafise se yosigaye barasanye n'umuhanda arimo kubaka amazu nange wajya ngo usanye n'umukove ngaho batarasanye n'umukove aho yumva ngo mana wa manzu n'umukove wowe tuye n'umukove wowe turi uganira iby'intambara bro nawe ibitekerezo by'umutima wanjye nimba urakaye kandi saduka umugani wa saduka saduka yego yewe ngo aho kujya ngo usabe nabi mana
nibe nkumana ngo azamenze ngo niyo kaba kazu gatoya ngo nakwiyeranja ngo mucya hafi ako si nkakene nimba imana itanga ubuzima itamenze muri vision city ni listen wambaje musubize umvugiramo kugira nuko meze ibindabire ka bro oyicara icara kandi musubize nimba imana yampaye ubuzima mpumeka ikabitana inzu muri vision city ikabitana inzu ku irebero uburi buhumeka neza wait no zomba munga make sense kandi yewe let me wait I can show you who I am I can show you what who I am eh the bad man gakwege umubi se chibi magical se wagurishije urutoki banza ubwiye semana wetaruka nibyo yabwiraga wowe ukifata ugasaba imana nabi imana iguha nabi ntabwo nasaba imodoka yaruka ngiye wasabi yande nzabakirira shimana plus muzi ko afite barabas ntabwo ari barabas ni benzi yahinduye barabas irase ni barabas ozi barabas abantu afite barabas ni bane mu Rwanda bro yagana n'ubwo mwemera shimonta kayo umuntu w'umukire ushaka kwitesha agaciro umukire se ni iki nge nawe ngo nimba ntagukomerekeje nimba ntagututse ku mubyeyi kubyara w'umumama ufite ishyari wowe ishyari se urumunyashyari wowe nari nabambona bakajya ngo nabo bakagirira ishyari kuko ndiho mana se so niba yagurishije rutokera ye iyo topic ya data nawe ngo iki twahitaye wozu mu bishingo induba siko twavuganye eh komeza ibindi kano stress ufata umuntu ufite barabas ugashaka kuba ko yahinduye base eh nakubwiye ngo iri amodoka ya melody cibrabas niki maze imyaka 15 ntwari imodoka nimba ushanwe uvuge ngo nzane fact y'ibyangombwa byanjye maze imyaka 15 cye mu modoka ntabwo uri mushya sindi mushya iriya modoka ahubwo kubera ni ntabwo uri umuvubuka oya siri muvubuka turi muvubuka nze muzeye nze muwamvu nze buri kimwe ngagimanye kubanga nengo wereza ubunyonyoro ubwo ntabwo buhurira kubanga ndi na experience shiraba yego niyo mama nguya ngo yenda melody yakunze Brabas nkuko nanjye navuga ati uwakora taje nkahita nkora kakomushi kamabwa nkahita nkubitaho akantu k'agasima hejuru hasi kugakuta narangiza nkahita nkubitaho utuntu twatwuma tw'amatiyo nkahita nsakara inyuma nkahita za patition bya bintu bimeze nka tripregis kugira ngo patition patition mwana ubu nkahita neraho irangi urabyumva se taje se wicaye muri mwanyweramo igeretse se taje rero niya Brabas niyo kwiranja aho gocu gaheri azamugure Brabas original ariko kiba cyo ni igihuha ni nka gakwege mwe ngo nagiye Texas kandi nibere mu cover wa kintu ubu atari ikibazo ikibazo ntabwo ari ikibazo ahubwo abanyarwanda bamwe simvuze bose bashaka kugenda uko ubushobozi bwabo butangana bagashaka kwiyemera kubabona kuri za YouTube wamubona roko yavuze ngo ninjye mugabo ngo icyamamare ngo bwe warangiza ukajya ari ugatwika ngo roko araza ngirire akamaro ese wa mubyeyi we mama w'abana ba Jay Polly wagiye mu bayobozi b'igihugu wagiye ku bakuru b'isibo ukabwira ikibazo cyawe ukareka gufata abantu bakwifotoreza agafoto ngaho nange nkwemereye miliyoni nawe urayitanze azaza yitore nyine y'ikinyoma sinyivide za njyewe kwandika zeru na rimwe imizere shine tuzananira kujya ikinyoma itazigamiye ntabwo njyewe kwandika ko sheke nta gatabo ka sheke ngira ntacyo ku gipapuro nkabyandikaho none se ubwo nawe utangiye ukora ibintu by'ibihuha byiza sheke ko tuyize tukaba tuzi n'urupapuro urwo ari rwo tuvuga ngo ushaka nishanze yandikisha ikara hasi natabyemeza bi umuntu se yabikuza gute n'urusa abandi barabikuje bazayohereza nzasiza sapfu atarongo inzawiye bumva ko ari mishinga n'izi se soko yaguze urutoki uwe yararuguze ntabwo yewe nzarugura nzayigwa ese kuki bafite amafaranga ko batace kuri banka bati gikorwa twagiteguye bari bazi uko urutonde rukurikiranye mu gitaramo cya Yago sibyo buri wese afite hari protocole y'igitaramo cyo giteye sibyo kuki batavuze ngo nimba twateguye 5 mili reka tuyabikuze cyangwa tubikuze kimwe cya kabiri noneho tuyajyane tuyafite sibyo noneho tugende tuyamuhereze asiga tuzabahe kuki babishyize bose mu nzage nta n'ubazanye ibiceri 300 ngo abimuhe bose bashyira mu nzage si ifoto bashakaga ariko se undi yagumvisha indirimbo ze ntabwo nazumva kubera iki zikamarira iki
yagaze kuririmba reka yaramaze kandi wora umupfobye muzi nyera mupfobye ndamuvuze ariko laba ndi kumwaka ese suwejo nago yizira sinize ese nibemenye ibyabaye sinize ntabyo namenye karusha gufata abanzi nyabona ugashaka kubotesha agaciro wa ese ubundi ntamaze ikintu kimwe urukundo urukundo hamwe hatu ni gukunda uyu cyangwa ngumva ibi ubuze ko naje kwa Jason nta wundi muntu ugiye cano najya kuganira waje kwa nde kwa Jason muhire yego kuri Maisha Entertainment yego ubu nta yindi cano yampamagara ntago bakuza ubwo baragapfa batamenye nibamenya bazamenyera nibagira ute bamenye se bate bariye umuntu na Yesu Kristo bamumenye bari bake nyuma baje kugenda bite baramukurikiye abandi bajya kuguma ku nzoga yatubuye ko barabashonje nanjye nimbikora nsigaye nituma ari isazi zikizana bazahita baza umunsi nitumye isazi zikizana bazaza umunsi wagize ute umunsi nagiye kwituma isazi zikizana nabo bazaza nk'amasazi bivuga ngo isazi ziza byagenze bite ibyo bishaka gihana nanjye amafaranga naza rero uzasazi zizaza oya mana abantu baragwaye bakeneye abaganga nese uri muganga cyangwa uri umurwayi ngiye banyita umuntu uganiriza abarwayi bakagira agahenge uri kansara rakoze cyane cyane ni uri kansaringi cyane cyane ni wakigaba ako kantu kakushabutse uraba uruzungu narusumira bari mu ikubo zimanyi ngo bakikora baca bakiyogera bwenti uraba nayo uri kansa kansa bambi kimbwira icyo ngicyo bakasoringa urwaye kansa oya bakasoringa ahubwo izindi kanseri tori mu rwade wo kansa uri kansa njanja bari no burwade be kansa nzembajanja bari no burwade kubanze dogita oriki dogita umusaho musomesa wachi cha professor prophet wachi wo burwade bwaki nzembajwe kiki kibaroma mu mutwe gakaki mbuze birara mwiri bindi mana waza kumbita no show man Naza mutino shokuru kunyangiza. Uburi kunyica abari kiwamagara yamana. Ngo tori mu rwade waki? Sindi mu rwade. Nze doctor professor Omusawo. Byonabyo nane dagara bimigisinge byonabe toka wa. Ku mutima ugo. Wakiraba? Eh. Eh, uwo ngo niwe ndinje. Nimba ari amabyi na amabyi. Nimba ari umugati ni umugati sinje nitiranye ibintu. Nimba wambaye inkweto imbusane ukabura umwana wo kwa kapiteni si nkutinya ngo wambaye imbusane kuko kwa kapiteni ngo reho mbwira ngo jya ubigenza icyo ngo ariko kugira ngo papa watanuka ngo jya ubigenza icyo nkuko ubitigishe ku manyoko hindura inkweto niko njye ubu kubita iki none se ntabwo wacyumvishe nyiri piting again ugiye kubita he ndakubwira ati uwo se wese ari we so wait have to know left and right have to you have to know what left and right right and left ari ko wagize ute agashika agiye kaguhitura niba munawo ngo batama birwa bibisha ama peta ntazi igihugu kiro ntazi igihugu barwana nacyo abigize baki ngo ninge mwami w'ibi bintu ako sha ibyo bintu ni wabihimbye kandi ari bo baso ubiye ngo ninge muntu ngo sinzi ibintu uramuje amanje numva avuga ngo ngo ninge wa mbere ngo kikurikira zino ukajya avuga hasi sha master jack kwaje mbere yawe master jack yanga kaza mbere yawe ni papa wa mike rutura simbizi byo simpazi byo mwingira ibyo bintu eh ngiye nabo nyina komeza bya rutura wiwe komereza wa mfura wo nta korabo na kwa ka syntax eh ko sina namuzinzana mumenya nana projet mufiteho kusanzwe kwa rakarasta karaho ngaho bisanzwe simututse na karasta kananutse simbuze simuminimije mbuze ko nabafite agataye nka kanje nayo ni gakwege murabyumva bro yego ariko ishaka kwitenya ibindi nge nabwo ngo iyo wiyita ngo ni mwami w'ibi bintu ngo warane gushyama gakoryo twatwaraje filime ku bwa yanga bro mu kibanda hore tugiye amafaranga iwacu w'abadivanist ku isabato bakajya gusenga tukajya muri filime abita kwa yonoso aho ni kimisagara oyibugesera kuruhuka
tukiye amafaranga ayo baduhaye ngo tujye amaturo tukureba yanga none profite mukavu yanga aripfiriye junior arageye kwa krisi yizi ibyo gusohora biranze junior nawe utangiye kumuzanamo kandi ase ndamuvuze junior ni imfuru zabaze ndamuvuze ari kintu yankoreye mvuze yuko nawe yadesove ibyo akasobanuye akabivangana nango na bajugumira byose bibajugumira ese jugumira sindirimbo nyine ndavuga wa muhanzi baririmba byose ngo na mana ngiye bahanzi baririmba sinjye amamenye kandi nanjye ndaririmba kandi naje gusanga wowe ufite ihungabana wowe impamvu sindi update sinjya telefone yawe YouTube ngende umukene nagura update sinda update mbyumva mubivuga eh aho yes aragengera ngo muhanze akoze ndirimbo ngo niwe jugumira ko nzi Chris yizi undi windi sinzi nawe bita jugumira undi bigiteyo cyakabiri mhm njya uri ufite utudere utuntu tozo meje tumeze ngo twamuhereje se niwe tujyamugaye ejo baya ngese ko mfite uruhara eh abo niyo mpamvu ngo yavuye mu gusobanura igiye gusapostinga abahanzi ariko nawe akagira akantu ka defo kukwiyumva agafata krisiza kamugira kamiliyoni ego agafata krisiza kamugira sumu legend mu Rwanda nemerendera nimako nikoshwa no kwatajya mukina ku maradiyo ko nikoshwa se ni yazimye nubizo aya afata karema beta ngomva ngo aya magambo wakintu urayizi se nakasa mutwa ukibazo kimbaza iyo murakina ndimba ya Juwa Yeze nta kintu yamako nikoshwa aba president mu Rwanda bajya mutwe Nese nabwo abonye ko nanusa na dore imboga afite indirimbo nshyashya sina namuzi imaze igiye kuri simuzi ibaze ko indirimbo itaruza miliyoni wowe yinde wowe ngeze ndaririmba ukora iki ngende useless and stupid uri iki useless and stupid nta ndirimbo bugera wowe nayo wowe urambaza ngo ndaririmba ngende ndaririmba ndirimbiye nabishatse ko nta muntu ndirimbira mu imbere bara afite barimbiramo kibikoresho you are stupid stupid and useless ko ntacyo naje hari brabas ngira se sinaririmbye kuva ku bwa gitoko muri Espanya waririmbye ku bwa ki kuva ku bwa gitoko demi like none gitoko ari hehe sinsha sim ngese ago ndi manager ngo namenya hari araho ashaka shara ka tugushakira itike nawe ugiye ngese ese kuri useless nubundi nyine Ibi se yuzire se bituma nkora cyane ndagajya kazavamo. Aho ninjiza umuhatari nta nicyo mfite. Waza kunyaka miliyoni yo gutera inkunga abandi kandi ntayo mfite. Ikiza nita yuzire se kujya niba mfite ni 300 tuzanyaka ho n'igiceri. Nita yuzire se. Cyauri ugire ubugugu nawe. Namaze. Wowe umeze nka babantu bambara amasogi atandatu. Abana ntagiriye gise ntatenda za kuri banyina. Nta bufasha naba. Kandi ufite abana batatu. Abo nibo mfasha nyine. Aka bana ajya kwifata ku bana babane ngo waye miliyoni eshatu enye ibaze nk'umwana nabo bamene vare bamuhaye miliyoni ebyiri coach Gayere wabyaye abo gufasha bawe niba bari kwabishye bya Gayere yatanze miliyoni kandi amaze ibyo byaroko ibyo byo bishye mugafa wese watanze iki ibyo ahubwo nkubwire nsabye umuntu utaskaito afate roko yicare yige amenye uko abantu bitwaye muri societe nyarwanda ko kubeshya abantu ngo ndarenze urenze tugiye mu duka iyo plaque y'inkongo manto ye plaque y'imodoka iri mu nyarwanda Uba mu Rwanda kwa modoka y'inkongomani. Icyambese se uko igibigenda ihuma. Igenda yeka ne bajya kwa permission ku mpaka y'imisi 30. Urajya mu modoka meza tatatajya ku mpaka. Heze. Muri Rwanda se. Wese gutwariza abandi zawe. Zamaze. Izabandi yageze izahinduka izanje. Zamaze. Uzazira. Stari igihuha. Bro, wisha kumfatira offer nawe Jason. Uri mwafatira offer kwa mbere bigamba byawe. Byamujyana n'inkora hose. Hariho nutse. Wonutse nanjye mu butabera mu numero 0878 1963 ntawe natutse nje nge nimba ne 0878 1963 zivuga mu gifaransa numva niba koko warize nago nge nize ariko ase nge ngira data ndihira ndi kwirira ndo umwana se 0 musamvu 0 musamvu eh 0 munana musamvu 0 eh musamvu nya eh mwenda eh emu mukaga kimo mukaga akira atabichogera gwe wabyera bidyo na gwanga gwe oyitaita mu bantu ngabanje byo nango byera bidawa manya asa yuvugana ga faransa koko ye faransa sha ngera vutse cyenda ka nako irindukane ye bando muhongo arusesa bagina se navuga ge faransa 07 aya byamvune byo beza 078 na byo nabivamo Ah umutrikomereze mana muranyereza kandi ndihota nange gushaka. Hamwe nana kanuzi k'igifaransa. Pigis.
Mvi feruje na sase nik. Imbe kwa vijenje kunda. Nasi jifaransa. Na rompu. Ayo mundu baza ni bichema. Agaswa iliko. Ii. Agaswa iliko. Nako na kazi. Na kai. Rafiki yako ni nako hadui. Rafiki yako ni hadui yako. Ee. Akongereza. Jiska yerese. Akongereza. Haa ruzungu nzendo manya runji. Eh ngabinji ngamanye mu ruzungu ubado yagara bikinga bazunguza ngamanye kongereza kugaga kwe kongereza eh my name is Jerome sichungereza your name is what Marta ngo jamane zo baranje jakena nicyaka no hewe naka asamutwe barira ngaho gakwereka ngushimire cyane yeah urakoze neza kwenda abantu bakukumbuye ne bazongera kukubona ukuntu muzambonanda hari hani mimi bishi tuwe tuvugao ya tuzagumiza tuvugane ariko nuzongiye niwazongiye kukubura ntago bambura mani no kwara buzima uzaje umva atashaka kumbura nyonyi za kanyenyeri nabaye numero zanje ambwa ati nkwaye simbura mbiza nka barukore babwiye mu gi France bete bayumva deka tubwire aba France baba diaspora eh na muntu mu France 07 oya mbaza bwire kure ngiye nta muntu mu France twamenyana nta none nifuza kwamenyana umuntu amenyana we mu France nifuza ko twamenyana kandi tutamenyana ni kirane mbape nabo bita Thierry Sarikozi se nago muze. Ushyize muri politique kandi. Ngiye ngumva namenya. Ni Thierry? Thierry yari. Nwo bita Kylian Mbappe. Kana bose twahura. Ibyo muri France tubyihorere. Muje ngumva mu Bwongereza basi ndakubwira. Umbwiye mu Bwongereza. Ndaruguhereza. Mu Bwongereza uziyonde. Bwongereza. Eh barahari beshi. Abo ni bana. Bukayo Saka. Inde. Ariteta. Emir Smithiro, Odigadi, Raya, Kai Haveti, Maritineri, Neri, Dekoran Raisi, Ejandaba, so many. Irondendets, so many people. Mumuji. Nyuma mvuye mbabwira ngo abafana bagakweje magic tujye dutekereza twumve ibiganiro tubwira kandi utanga comment ajye yitanga nta kibazo wantuka wambwira neza kuko burya isidafite abanzi ntabwo ibarisi you never know yeah ni hunda abanzi beshi kuri YouTube yo munyanga I'm happy for that you happy for that yeah murakoze happy for murakoze cyane